ibijyanye n'ubuzima bw'urukundo bwo navuga ko bikiri kwa kundi nabo nta mukunzi mfite ariko igihe nikigera nyine bikaba ndabizi ko muri mu bambere nzabibwira kujya muri Amerika kenshi bagahita bavuga ko hari umukunzi mbangiye kureba yo nange nagiye mbibona ariko mu byukuri ntago ariko kuri kuko nagiye muri Amerika kenshi njyayo yo nagiye mu kazi njyayo ngiye mu gukora video navuga ko inshuro zose nagiye nabaga ngiye gukora video naho gukorana na Priscilla bwa mbere ko naragiye tugakorana nabyo nuko nubundi nagiye muri Amerika mu zindi gahunda z'akazi ariko biba ngombwa yuko nkora na video umusabye ubufasha yemera kuba umfasha nk'umuntu w'inshuti yanjye araza dukora video nta kindi kibyihishe inyuma imyaka yo gushinga urugo ku musore irashobora kuba mike ishobora kuba myinshi ntekereza ko njyewe gushinga urugo iyo wahuye n'umuntu ukumva mushobora kubana ukagira icyo gitekerezo ukagira ubwo bushake imyaka ntago nibaza ko ari cyo kibazo cyane igihe cyose imyaka yose waba ufite birashoboka ko wabikora niko mbyumva ngewe ngereranije imyaka yo gushaka yenda nkuko wari ubivuze ku giti cyanjye ngewe gushaka ushobora gushaka anytime upfa kuba ufite umuntu mukunda wenda pana mu myaka 18 ariko ufite umuntu mukunda na mu myaka 23 iyo yariyo yose ariko yenda nko warumbaje range wenda numva umuntu ageje ku myaka 30 hagati y'imyaka 25 yenda na 30 icyo gihe mba numva ari imyaka myiza yuko umuntu ashobora gushaka nyuma umwaka utaha nibyo uyu mwaka nduza 29 2020 nduza 30 nta wamenye wabona bibayemo hagati ariko ntago bivuze ko udashobora kwirenza ntago bivuze ko udashobora kwirenza ushobora no kwirenza ariko ntago ari byo nshaka wabona bibaye nta wamenye ku mukobwa gushaka nawe nkuko nabivuze ashobora gushika ushobora guhugira mu bindi by'akazi yenda ukazabona igihe utinze cyo gushaka so imyaka ngewe ntabwo nyitindaho cyane igihe cyose yakora ariko nkuko wansabye ngo nge nkore range y'imyaka numva umukobwa nawe ashobora gushakira yenda kugeza kuri 26 ndumva hagati ya 23 n'ibiri na 26 numva ngo aho nabwo sava umukobwa nashyibana nawe ntari nashyira mu mago nko kubivuze ya karite zone nyinshi umuntu akenera ariko iya mbere ni ukuba muhuza ku bwanjye numva twaba duhuje ibintu byinshi ya uvuga iki akakwikiriza yavuga iki ukamwikiriza mugahuza nibaza ko ariyo karite ya mbere nareba cyane mu bintu bigaragara mukobwa nakurikiza ngiye kumushaka se ibintu bigaragara ndavuga ibiki ibintu bigaragara yenda tuvuge ari mwiza mu maso tubivuge gutyo cyangwa se ateye neza nk'igisabo nk'uko byavuga nabyo ntacyo byabintwaye ibindi bigaragara abaye yitonda hari uburyo ubona umuntu ukabona ko adasamara ibyo nabyo byamfasha cyane cyane icyo ngicyo umuntu witonze ufite icyo ashaka ufite gahunda y'ubuzima byamfasha abaye afite n'inyinya nacyo basa